Ni ukuvuga ngo iyo twavuze iyo harimo icyo bita chromosome ya X cyangwa ni ukuvuga ngo chromosome ya X y'umukobwa cyangwa se y'intangangore, iyo aba ayifite. Umugabo akagira icyo bita chromosome ebyiri, X na Y. Ni ukuvuga ngo iyo habonetse rero chromosome ya Y niyo igenda imbere, X ikagenda iyikurikiye. Bivuga ngo rero iriya X kuko iza nyuma ariyo y'umukobwa, chromosome ya X ariyo y'umukobwa iza inyuma, chromosome ya Y ikagenda akaba ariyo ibanza imbere, ikirukanka ifite umuvuduko uremereye. Niyo mpamvu ariyo y'umuhungu igenda ikananirwa vuba. Rero iyo habayeho ya mibonano twavuze yerekeranye no kubyara n'imyororokere, iragenda ya Y ikagenda ikamena ryagi ryo muri nyababyeyi, ikahuranya. Kuvuga ngo iyi isanze wa munsi wa 14 yaragiye mu burumbuke, ni ukuvuga ngo ikubitana na X. Iyo imaze guhura rero ihita ifunga, izindi zigahera hanze. Icyo gihe rero ni ukuvuga ngo kuko X izaba yamanutse, azabyara iki? Umuhungu. Iyo rero yagiyeyo mbere yacyagiye kuko yatekereje nabi, yapanze nabi, icyo gihe rero iragenda ya X ya Y ikarangiza iminsi 4, 3, uwa kane ikaba yapfuye. Ya Y, uri kubyumva? Ni ukuvuga ngo ya X igenda inyuma, Y ariyo Y ikagenda mbere, niyo irangiza iminsi 3, ariyo y'intangangabo. Turi kujyana? None iyo imaze kugenda irangiza iminsi 3, Y ikaba irapfuye, chromosome ya Y ikaba irapfuye cyangwa se Y, hakaba hasigayemo chromosome ya X. X rero ni ukuvuga ngo niyo ntanga ngore, ariyo aba anafite yamanutse kuza gutegereza intangangabo. Iyo iyitegereje kuri wa munsi wa 14, niwo munsi imanuka ikaza hafi rwose, ikaza kuyitegereza. Uwo munsi intangangabo isanze X yitegereje rero, kuvuga ngo ubyara umwana w'umuhungu byanga bikunda. Ku munsi wa 14 iba yamanutse, ku wa 15 iriya chromosome ya Y iraza igakora umurimo wayo. Uwo munsi X yaje kuyitegereza, wa mwana w'umuhungu ukamusama. Ariko iyo yaje mbere yaho ku itariki 10, izagera kuri 11, 12, 13 zibe zapfuye. 14 rero X imanukije gutegereza za ntangangabo, niza rero izasanga X ariyo itegereje. Urumva rero ni X ku mukobwa, X kuri X, azavuka umukobwa. Rero muri make tujye dukurikiza amabwiriza agenga ubuzima, amabwiriza muhabwa na muganga, amabwiriza muhabwa n'abavuzi gakondo, amabwiriza aboneka mu miti karemano Imana yaremye. Murakoze rero namwe kuba mutanze ibitekerezo byanyu. Imana ibahe umugisha kandi muzabyare hungu na kobwa. Imana ikomeze ibarinde. Rero nk'uko twababwiye, mujye mukora subscribe kugira ngo mubashe gusharinga, mukore share, mukore comment, mukande ku kazogera, muzajya mwibonera ibyerekeranye n'ubuvuzi bwacu, murebe ibyerekeranye n'indirimbo. Murumva aho hose ni ubuzima. Uzakira mu by'umwuka, uzakira mu by'umubiri. Noneho rero niwe mushaka kuduhamagara, kanda agasaraba cyangwa se plus, ushyiremo 1, wandike 2408776598. Dukunda kugira ibiganiro byacu, aho mudushakira ni muri. Kentucky, Louisville, iyo ni state yo muri Amerika. Murakoze cyane, thank you so much. Naho ubutaha, Imana ibahe umugisha.